Mbahobereye mu rukundo rwa kibyeyi kandi mbifurije umunsi mwiza, inshuti bavandimwe nkunda ntore z'Imana bana b'Umusumba byose, mbifurije kugubwa neza ndetse no gukomeza gutaramana n'ijuru ryose, kuko rikomeje kubarinda kandi rikaba rikomeje kubakomeza mu kwemera ndetse no mu kwizera, kugira ngo ububasha bw'ijuru bukomeze bwigaragarize muri mwe mu buryo bwose kandi mu buryo bwuzuye. Uhoraho Imana yabatoyemo intore ze kugira ngo muhore murwanirira ikuzo rye, kandi muhore muri ku izamu ryanyu murinze kandi muteze amatwi, kugira ngo ibyiza yabateguriye kandi yabateganyirije bikomeze byigaragarize muri mwe. Mwahawe byose ku buntu kugira ngo mube abagabuzi b'amahoro, urukundo rwe rero akaba yararugaragarije abamwemera kandi abamuyobotse. Mukomeze rero mwakire urushungwaraga kandi mwakire gukomera muri byose, kugira ngo icyo muri cyo kandi icyo twifuza gikomeze kigaragaze mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ni iby'agaciro gakomeye kuko mwahawe umurage mwiza kandi mukaba mwarafunguriwe amayira kugira ngo muhore musobanukiwe n'inzira mugomba kunyuramo ibereka nyirizina icyo Uhoraho Imana ashaka. Mwaharuriwe amarembo kugira ngo muhore muri icyitegererezo cy'abandi. Ngaho rero nimukomere kandi mugubwe neza kuko mwahawe umugisha. Ijuru ryose rero rikaba ryarabahaye imbaraga zo kubaho muri urwo rukundo, ndetse no muri izo mbaraga ziberekeza mu bubasha buhoraho. Mbifurije rero gukomeza gukataza ndetse no gukomeza kwakira ubwo bubengerane, kuko hari byinshi kandi bidasanzwe mwateguwemo kugira ngo muhore muri abagabuzi b'amahoro. Iki ni igihe rero cyo kubuzuza no kubasendereza mu buryo bwuzuye, kuko mwemereye Uhoraho Imana gukora ugushaka kwe, kandi koko mukaba mwarateguwe mu buryo bwose kugira ngo mwizigire Uhoraho. Nimukomeze urugendo rero kandi mukomeze mukataze, kuko muri kumwe n'ijuru, kuko mukomeje gutumirwa kandi mukomeje kugaragarizwa ibyiza bya Data, kugira ngo muhore mwiteguye kandi muhore musanganirwa rwose. Nimwakire urumuri rw'igisagirane kandi mwakire ubuzima bushya muri roho, baba bahaye imbaraga kandi akabaha gususuruka ndetse no kumenya ibikorwa by'ijuru, kugira ngo muhore muri abagenerwa murage kandi muhore mwiteguye kwakira imbaraga zibinjiza mu rukundo iteka ryose. Ngaho rero nimukomeze urugendo kandi mukomeze mukataze, muyobowe na Data, mukikijwe n'ijuru ryose kandi mugaragiwe n'abamarayika. Twe rero abatagatifu duhora iteka twiteguye kubafasha ndetse no kubageza aheza. Muri mu muzabibu rero mukomeze muwuturemo kandi mukomeze muwubemo mu buryo bwuzuye, kuko icyo dushaka kandi icyo twateguye mu buzima bwanyu ari icyiza kandi kibaherekeza, kibafasha kugera ku mutsindo ijuru ryateguriye buri wese. Murahirwa kuko mwizigamiwe kandi mukaba namwe mwarazigamiwe ibyiza by'ijuru, mukaba mubizi kandi mukaba mubituyemo mu buryo bwuzuye. Iki ni igihe rero kidasanzwe kandi cyo kubaha imbaraga no gukomera muri byose, kugira ngo muhore mwambaye kandi muhore mwikwije, kuko urumuri rwa Data ndetse n'ububasha bwa Data rukomeje kwifungurira abari mu nzira igana Uhoraho. Dore igihe kirageze kugira ngo ububasha n'impuhwe za Data zigaragarize abatuye isi mu buryo budasubirwaho, nyamara bari gukerensa ibikorwa by'ijuru bakitwara uko babyumva. Igihe cyabo kirageze kandi imirimo yabo iregereje, kugira ngo bose bamenye kandi bamenyeshwe ko iki gihe atari igihe cyo kujenjeka.
Ni igihe cyo gukura amaboko mu mufuka mukamenya gukora kandi mukamenya kwizigamira rwose, ibyiza bya Nyagasani bikahaturamo kandi namwe mukabibamo mu buryo bwuzuye kandi mu buryo budasubirwaho. Hari benshi bumva ko bagomba gukorerwa ariko bo badashobora gukora, ahubwo bakumva ko ibikorwa byabo kenshi na kenshi babishyira mu bwikunde bwabo. Ni igihe cyo gusanza amaboko kugira ngo mufashanye mu rukundo kandi murusheho kumenya indushyi ndetse n'imbabare. Hari benshi bakeneye kandi bifuza gufashwa mu buryo bwose, ari ubwa roho cyangwa ari ubw'umubiri. Aho bose rero nimubamenye, cyane cyane abo basonzeye ubutungane kandi bahora iteka bateze ibiganza kugira ngo bahazwe ibyiza by'ijuru. Nimufashe abo bose babategeye ibiganza kugira ngo mubashe kubafashisha ijambo ry'Uhoraho, kandi koko icyo muhabwa umunsi ku munsi namwe mugifashishe abandi. Mwahawe talenta, izo talenta rero nimuzikoreshe uko bikwiye kandi uko bigomba, kugira ngo ibyiza by'ijuru ndetse n'umurimo w'ijuru ukomeze wigaragaze kandi witamurure mu buryo bwuzuye bufatika. Nimuhorane Imana kandi mwakire imbaraga nshya, kuko urumuri rwa Data rukomeje kubarasirizaho. Mwakire umurage w'ijuru kandi mwakire kubaho mu gushaka kw'Imana ubuziraherezo. Hari byinshi byiza mwateguriwe kandi mwateganirijwe, kugira ngo ibyo byose mwateguriwe kandi mwahawe bikomeze byigaragaze kandi byitamurure, kuko dukomeje kubambika kandi dukomeje kubafungurira imbaraga kugira ngo mwakire kandi mubeho muri urwo rukundo iteka ryose. Bana b'Imana, nshuti bavandimwe nkunda, mwebwe muzi kandi musobanukiwe ububasha bw'impuhwe z'Imana, mugahora iteka muziyambaza kandi muzisabira n'abandi. Hari benshi batazizi, hari n'abatazemera, hari n'abatazizera. Abo bose cyane cyane babona biriwe bakaramuka, bakumva ko ari ububasha bwabo cyangwa ari imbaraga zabo cyangwa ari ubwenge bwabo, bakumva ko ari uko bafite ibya mirenge. Nyamara igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo buri wese amenye ko abeshejweho n'impuhwe z'Imana kandi akomejwe n'urukundo rwayo, bityo habeho kubaho muri uko gushaka, kandi habeho nyine kubaho muri ubwo bwizige, kuko ari igihe cyo kumenya ibikorwa by'ijuru kandi buri wese akarushaho kubyitwararikaho rwose. Iki ni igihe cyo guhagarara ahirengeye kugira ngo buri wese ahamye ukwemera kwe. Hari benshi cyane cyane usanga badandabirana cyangwa bakagendera mu kwaha k'abandi, urugamba rwarema ugasanga babuze icyo bavuga, babuze icyo bakora, bagatsindwa. Nyamara igihe bari bari mu kivunge wabonaga ko bakomeye kandi wabonaga ko bizeye, nyamara icyo bari bizeye nabo ubwabo ntibari bakizi, kuko akenshi na kenshi umuntu icyo yizeye nicyo kimugirirwaho, icyo yemeye nicyo kimuzurizwaho. Niyo mpamvu rero mbasaba kwemera Uhoraho Imana umuremyi wa byose mu buryo bwuzuye kandi mu buryo bufatika, kugira ngo igihe cyose muhore muri abahamya kandi muhore muri abagabuzi b'amahoro. Ntimugacogore mu butumwa kandi ntimukibaze iby'ejo hazaza, ahubwo iteka ryose mujye muharanira ubutungane kandi muharanire gutunganya inzira zanyu, kuko Uhoraho Imana akomeje kuzuza byose kandi akomeje gufungura byose mu buryo buhoraho. Ngaho rero nimukomere kandi mukomeze mukataze mu nzira y'ubutungane, iteka ryose muhore mwakira izo mbaraga kugira ngo ziberekeze aheza. Muri mu butumwa kandi muri intumwa za Data, kuko mwatumwe hirya no hino ku isi. Ntimuharanire kugera ikirenge mu cy'abababanjirije, bababere urugero rwiza kandi koko babigishe gutumikira igihe. Ntimukazarire mu rugendo rwanyu, ahubwo mujye mwihuta, kuko iki gihe ari igihe cyo kwihuta kandi akaba ari igihe cyo gushakashaka ubutungane kugira ngo muburonswe, kandi muri uko kuburonka
namwe ubwanyu muburonse abandi muhagarariye imbaga nyamwinshi, mukomere kandi mukomeze urugendo mushyigikirwe n'ijuru. Ububasha bw'ubutatu butagatifu bubayobore kandi bubarinde, bubakomeze kandi bubarengere. Natwe turi kumwe namwe kandi tuzabageza heza igihe cyose muziyambaza izina ryacu mubyizeye kandi mubyemera. Muzakorerwaho imirimo n'ibitagaza kandi muzagaragarizwa byinshi byiza bizabageza heza kandi bizabageza ku mutsindo. Mukomeze rero mwambare imbaraga za Nyagasani kandi mukomeze urugendo kugira ngo uhoraho Imana akomeze yuzuze byinshi mu buzima bwanyu kandi mu mibereho yanyu ya buri munsi. Mbifurije kugubwa neza kandi mbifurije kuguma mu rukundo rwa Nyagasani ubuziraherezo. Ntimugacogore kandi ntugacike intege mu cyiza, ahubwo icyiza kijye gihora kibaranga kuko aricyo kizababyarira umurage nyawo. Mbifurije rero gukomera no kwakira imbaraga nshya. Nimubeho muri urwo rukundo kandi mubeho muri uko gushaka kwa Data kugira ngo iteka ryose muhore mwizigamira ibyiza by'ijuru. Mbifurije umunsi mwiza, ndabakunda. Mugire amahoro kandi mugire kubaho muri Nyagasani iteka ryose kuko turi kumwe namwe kandi tukaba tubaragije uhoraho mu bubasha bw'ubutatu butagatifu. Mbifurije kugubwa neza. Ndi mutagatifu Mama Faustine. Amahoro, amahoro ntore z'Imana, amahoro biremwa by'uhoraho dukunda, amahoro, amahoro.